nari ndushye ndemerewe n'ibyaha, nari mfite umubabaro n'agahinda, nari mfite ibikomere byo mu mutima, nawe nari kubona wari kubinyomora, nanone nari kubona wari kundengera. Nari mfite agahinda nihebye nigunze, ndeba hirya no hino mbura n'uwandengera, ariko mbona Imana irakinguye, ndongera ngaruka ubuntu. Umunsi umwe nari ndi ku muhanda ndi kugenda, nyura munsi y'umuhanda numva urusengero haruguru yanjye bari kuririmba. Ngira amatsiko yo kumenya igitaramo cyabereye aho hantu. Nagiye nk'umuntu ugiye kureba, nkikihagera numva n'abantu bari gusenga. Bitewe n'ibyaha nari nikoreye n'agahinda nari nifite n'ibikomere nari mfite, nago nabashije kumva ibyo bavuga. Nafashe inzira ndongera nsubira mu rugo. Ku munsi wa gatatu bukeye bwaho ndongera nsubirayo, nicara inyuma y'urugi ntega ugutwi, numva umupasiteri aravuze ngo hari umwami w'abami wemeye gutanga umwana we w'ikinege aza hano mu isi acungura umunyabyaha. Nagize amatsiko yo kumenya uwo mwami w'abami waje mu isi gucungura umunyabyaha. Narakomeje nagumye aho ngaho nguma gutega ugutwi, maze umwami aranyururukira nanjye ndamubona. Umunsi umwe ndi mu muhanda ndi gutembera, mora n'umugabo wambaye kostimu afite intwaro za Bibiliya, mbanza gutinya cyane bitewe n'ibyo nari nikoreye. Arangije arambwira ngo wininya, ngwino unyegere umbwire ibyawe, niteguye kukwakira. Naramwegereye ndamubaza ati, umunsi umwe naje ku rusengero rwanyu numva uravuze ngo hari umwami w'abami wemeye gutanga umwana we w'ikinege akaza mu isi gucungura umunyabyaha, mbese uwo mwami yaba ari nde? Arangije arambwira ngo uwo mwami w'abami ni Imana yaremye ijuru n'isi, yatanze umwana wayo w'ikinege imwohereza mu isi aza gucungura umunyabyaha. Ndangije ndamubaza ati, ubu se nanjye yarancunguye ko mfite ibyaha byinshi, nkakaraho hirya no hino nkakabura n'uwandengera? Arangije arambwira ngo mubo yacunguje amaraso nanjye ndimo. Ndangije ndamubaza ati, ubu se nizeye gute ko nanjye ndimo kandi mu bibazo bikomeye cyane? Arangije arambwira ngo niwemere ukiringira Imana, niwemere ukayiringira yuko ishoboye byose, ukiringira yuko yatanze umwana wayo w'ikinege, ibyo byose irazi bikore neza. We niwemera ugapfukama hasi ugasaba Imana imbabazi n'ibyaha byawe ukabyaturisha akanwa kawe, Imana irazi kugirire neza kandi urababarirwa, urabona ikimenyetso cy'uko wababariwe. Ndangije ndamubaza nti, namubona hehe kugira ngo musabe imbabazi? Arangije arambwira ngo namusanga ku musaraba igorogota, niho namusanganga agapfukama ukamusaba imbabazi. Nikimera kumva gutyo yuko hari uwaje mu isi gucungura umunyabyaha, nahise mfata urugendo runyerekeza i Yerusalemu, ndirukanka cyane. Nubwo nakomeje urugendo ngiye gusaba imbabazi, nahuye n'inzitane nyinshi cyane mu nzira, kandi nari niyemeje yuko ngomba kuva mu byaha nkagashyira hasi ibyo nikoreye byose, nanjye nkakizera yuko nacunguwe. Nakomeje urugendo ndagenda nkikigera mu nzira, nahuye n'inzitane nyinshi cyane, ibigeragezo n'amakuba byambayeho byinshi, kandi nta wundi nari mfiteho kundengera. Nkikigera mu nzira nahuye na mugenzi wanjye, mubwira inkuru nziza numvise yuko twaza tukajya gusaba imbabazi umwana w'umwami, maze natwe tugagaruka ibuntu. Arangije arambwira ngo reka tujyane. Arankundira turajyana. Tugeze mu nzira abona ibigeragezo n'amakuba n'ibyishi, arangije arambwira ngo nago yabasha kubyihanganira. Ndavuga ati reka twihangane tuzagera iyo tugiye. Arangije arambwira ngo nago we yabyihanganira. Iwe yarakase asubira inyuma, njye ndihangana nkomeza urugendo nguma muri iyo nzira ifunganye, ariko kuko nari nzi yuko ngiye gusaba imbabazi ndabyizera kandi ndabyiringira. Maze uwasubiye inyuma yahuye n'imbogamizi nyinshi cyane, agwa mu mutego, inzitane ziramugota, arangije abura uko yikuramo. Njye nagumye muri iyo nzira nkomeza urugendo ndagenda, ibicantege mu rugendo byabaye byinshi, abambwira ngo ndi umusazi, abambwira ngo ngiyehe, ariko njye nguma kwiringira. Nkikomeza kugenda ngeze mu nzira, nahuye n'inshuti zanjye nazo zigiye kuri urwo rugendo, turangije zinkufata mu mugongo dukomezanya urugendo.
nyikigera tukigera mo hagati duhura n'inzitane abademoni baradutega hirya no hino tubura n'uwaturengera kandi tutaye twamenye ikitujyanye tutazi no gusenga ariko Uwiteka yatubaye hafi twakomeje urugendo tubona abo badayimoni tubanyuzemo maze tugeze ku musaraba turapfukama dusaba Imana imbabazi irangije iratubabarira turuhuka iyo mitwaro yose twari twikoreye turongera tugaruka ibuntu hari abaje inyuma baza bitwaje amagare n'amafarashi ariko byo byose mu rugendo nago Uwiteka bireba ahubwo areba umutima wawe iyo umuntu yemeye akamwiringira Nyukira ku musaraba nahawe intwaro mabwa urwandiko Nyikiraho ku musaraba nahawe intwaro mabwa n'urwandiko rwemeza ko nababariwe barangije haza abagabo barangije barambwira ati dore urugendo rujya mu ijuru n'urunguru inzira ugiye kunyuramo ni iyi ngiyi barangije baranyobora ndangiye nanjye nkomeza urwo rugendo nyikiraho mu nzira haraho nageze ndaryama ndasinzira ndahunikira mbyuka nirukanka nibuka ko ndi mu rugendo maze rwa rwandiko ndaruta nakomeje imbere ndagenda ngeze imbere cyane Na ndeba mu ntoki zanjye ndeba hirya no hino nsanga rwa rwandiko narutaye mura n'umugabo arambaza ati se ubaye iki arangije ndanje ndamubwiye ati nayo urwandiko rwemeza yuko nababariwe arangije arambwira ngo kuva na urwo rwandiko na muntu nago nemerewe kwinjira mu ijuru arangije mfata inzira nsubira inyuma ibigeragezo byambayeho byinshi kongera gusubira inyuma kujya gushaka urwandiko mageze nasanze urwandiko rwanjye hari uwundi muntu warutoye nagerageje gushakisha uwo muntu warutoye ndeba hirya no hino ndamubura duhurira nawe ageze ku marembo y'ijuru nifashe mapfubyi maze nakambira Uwiteka arambwira ngo nago byakunda ko ninjira urwandiko nararutaye ndongera nsubira inyuma ndongera njya gupfukama ku musaraba ndongera nsaba imbabazi z'uko natabaye maso y'urwandiko rwanjye nari mfite ndongera mabwa urundi rwandiko maze ndongera kugaruka ninjira mu marembo y'ijuru Zaburi nshya. Amazina yanjye nitwa Bankundiye Jose. Umukristo. Umukristo. Yego. Mu rugo nagane. Mu rugo kavukire yanjye ni Inyanza. Ubu ngubu utuye? Ubu ngubu ntuye I Gahanga. Yego. Mbere ko dutangira reka tubanze twiragize Imana kugira ngo komeze ibindi yego tugushimiye neza yawe mana tugushimiye uburinzi bwawe amen tugushimiye ko uri umunyembabazi kandi uri umunyempuhwe nyinshi tugushimiye kugira neza bose utarobanuye kandi ntugire ubanura ku butoni amen tukuragije umwanya niyo uba wateguye ibyo ushaka kugeza ku mitima y'abakurikira uri kubana natwe Tugaye ikaze na karibu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ni he mpamvu guteye kuhimba uyu muvugo cyangwa se waje gute uyu muvugo waje gute? Uyu muvugo ukuntu waje naricaye nkakajya nkarota nkabona ndi kubwiriza. Najyama nkakarota nkabona ndi kuvuga umuvugo. Ndiyangije ndicara nsubiza amaso inyuma. Ndeba n'ibigeragezo nanyuzemo mbona ari ibigeragezo biteye ubwoba cyane kandi nkakabona yuko ibyo bigerageza atari ibyanjye njyenyine hari n'abandi babifite ndangije ndicara ndawandika nkwandika ngamije kuba nahumuriza abari mu bigeragezo umuntu yihanganye abinesha Uyu utangira bumva meze nkaho kubasoma igitabo cy'umugenzi ari inzira ya Mukristo. Ya Mukristo. Kuki ariho wahereye kuki ibyo byakujemo? Mugeze usoma igitabo cy'umugenzi? Eh na nabonyeho gakeya muri bibi. Wabonyeho nyuma yuko uhimbye umuvugo cyangwa n'imbere? Wagisomyeho mbere yuko uhimbye umuvugo?
Nabo bibonyeho nkiri mutoya nabonye mwitangira ariko nago nabonye mwiherezo ryaho. Nago mwiherezo ryaho nigeze amasoma mwitangira nyine kuno mu Kristo yinjiye ahura n'umuntu mu nzira niho nahereye. Ngezamo hagati hari ayiruka nkajya ku musaraba niho nagejeje ahandi ndashakisha. Ego. Yeah, rero Imana igumugisha. Kandi tugoye na karibu. Komeza ubwiriza. Imana igumugisha. Urakoze. Uyu muvugo umukristo ahura n'ibigeragezo byinshi cyane mu rugendo. Ariko iyo wemeye ukihangana ukiringira ko Imana iriho, wowe ukemera mu mutima wawe kuyigarukira, ukumva yuko hari aho wasubiye inyuma, Imana nayo igihe cyose ihora yiteguye kukwakira. Kandi iyo wizeye ko Imana yatanze umwana wawe w'ikinege yakundaga imutanga ku bwanjye nawe kugira ngo azacungure ubuzima bwacu, tugomba kubyizera kandi tukabyiringira kandi tukabiha agaciro. Muri uru rugendo ibigeragezo ni byinshi cyane, abaguca intege ntibazabura, ariko wowe ukagumana kwiringira kwawe, ukagumana kwizera kwawe, muri ibyo bigeragezo byose uzabishoboka, uzabisohokamo. Niyo bakwanga, Uwiteka bari kumwe nawe. Niyo bakuvuma, niyo bagutuka, Uwiteka bari kumwe nawe. Kandi igihe cyose ahora yiteguye kuguhumuriza. Twebwe abantu dushaka yuko Imana yasohora ibyacu vuba, ariko twebwe tukabona ko byatinze. Ariko igihe cyose Uwiteka ahora ari maso. Iyi saha y'Imana igeze, iraza ikagusubiza ibyo yagusezeranyije. Kandi muri uru rugendo twara agakiza kawe neza, gafate neza, nugatwara naburagata, nugatabaza kakwambura. Icyo nakubwira, komera ku gakiza kawe kandi ugume kwiringira Imana. Ijana na 25 haravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Isiyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Kuko imisozi gose Yerusalemu ni ku Uwiteka gose abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Wiringiye Uwiteka ntihakagire ikigutera ubwoba, niwiringira Uwiteka ntihakagire ikigukanga. We guma kwiringira, wumve ko ibyo bigeragezo byose uzabisohokamo, kandi Uwiteka igihe cyose ahora wowe mweme akuyobore, uba ari wowe uyoborwe nawe, ukora ibyo ushaka, umwerere imbuto zikwiriye. Muri Mateyo 3:8 haravuga ngo dukwiye ko imbuto zikwiriye abakiranutse, dukwiye kwera imbuto zikwiriye abihanye. Mureke twere imbuto zikwiriye abihanye, kuko arizo zizatuzanira ingororano nziza. Hano muri Zaburi ya 40 haravuga ngo nategereje Uwiteka nihanganye, anegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, kandi ankura mu rwobo, muri rwa rwobo rwo kurimbuka, ashyira ibirenge byanjye ku rutare, akomeza intambwe zanjye. Iyo utegereje Uwiteka wihanganye, nawe igihe cyose aragusanga, arakugenderera, wikumva ngo ibibazo ni wowe bigenderera wenyine. Muri ibyo bibazo uri kubona biguteye ubwoba, nibwo Uwiteka kugenderera. Iyo wihanganye ukarwana, iyo wihanganye ukaguma kwiringira, Uwiteka aragusanga, maze nawe mwemerere umwakire, mwemerere wumve ko ari Imana iriho, kandi ari Imana izahoraho. Kuba muri isi ntago byoroshye cyane, kuko iyi muri isi nta kiza twayiboneyemo. Umuntu yiringira ubutunzi bugashira, wakwiringira amafaranga agashira, ariko Imana yo ntago igishira, igihe cyose ihoraho.
Shuti hangane mururu rugendo kandi uzanesha ihangano uzahabwa ingororano yabera kuko igihe cyose Uwiteka ari kumwe nawe kandi Uwiteka araja gusetse kuko nawe wiringiye Uwiteka uzigera ukorwa n'isoni nakoreye Imana uzigera wikorera amaboko weguma kwiringira icyigisho turiho nico kwiringira iringira Imana kishoboye byose iringira Imana kariyo muganga naha abana b'abantu batari Imana ibihari naha abavandimwe bataba Imana ibihari ushobora kuba uri mu bihugu byo hanze na ureba hirya no hino ukabura inshuti n'umuvandi ariko Imana muri ku kandi Imana kugirira neza iyatabaye Abisiraheli naho yagiye iracyariho nawe iratabare kandi najya ngo umuntu wese uzankurikirana Imana izagira ikirema mu buzima bwe Imana izagira ikirema mu bugingo bwiwe twebwe abantu tugumizera tugume kwiringira iyi si yidushuka twirebe ibyiza biri mu isi bitwibagize iby'ijuru ahubwo iby'ijuru nibyo byiza igihugu cyiza tuzajya gutaramamo cyabera shuti yanjye komera wihangane gusa nimba hari aho wateshutse ukagwa ndagusabye byuka wiringira Imana kiriho kandi izahora kandi ibyo byose izabigenza neza ukubishe uko wowe ubishaka kandi Imana igihe cyose yiteguye kugusanga kandi kazi kakugirira neza ikazi kagusubiriza ibibazo byawe ibyo ubona byananiranye Imigani bice 11 umurongo wa 18 kugeza ku murongo wa 19 haravuga ngo umunyabyaha ahabwa ibihembo by'ibyishimo umunyabyaha ahabwa ibihembo by'ibishukano umunyabyaha ahabwa ibihembo by'ibishukano ukomeye mu byo gukiranuka azahabwa ibihembo by'ukuri ukomeye mu byo gukiranuka azahabwa ibihembo by'ukuri wowe komera mu gukiranuka wirebaho hirya no hino ngo nashuti n'abavandimwe ufite iyo uri mu byago no mu bakuba inshuti n'abavandimwe biragenda ahubwo ukajya ubona za nshuti ziguca intege mu rugendo ukabura uwaza kuguhumuriza ariko Imana yo muri kumwe kandi izakugirira neza wowe subiza amaso inyuma ureba aho wavuye uhere mu buto bwawe ureba aho ugeze ubu mbese hari icyo wabona wakwitura Imana mbese n'umwuka uhumeka icyo wabona wawitura abandi bapfuye ariko wowe uriho urahumeka umwuka w'abantu bazima mbese uzi ikituma wowe usigara mu gihe wowe ubashije kubona bukeye shima Imana kandi urushaho gukora ibyiza urushaho kwera imbuto zikwiriye abakiranutse urushaho kwera imbuto zikwiriye abihanye kuko Imana ntizaheraho ikazi kakugirira neza kandi naho Uwiteka yagutarura ukajyana ukwizera kwawe kuko uyu mubiri uzasubira mu butaka Imana nayo izasubira n'ubugingo bwayo twebwe uyu mubiri widushuka ngo twanduze umuntu ubugingo wacu uri imbere umuntu tutareba niwe muntu ariko Uwiteka dufashe kandi atugirire neza kandi atwambike imbaraga muri uru rugendo muri Yeremiya ibice 17 umurongo wa 7 hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro hahirwa umuntu wizera Uwiteka akamubera ibyiringiro wowe mwizere azakubera ibyiringiro byawe gusa icyo nagusaba wicike intege mu rugendo watangiye
abantu bikugusha satani yigucinege wimuha umutima mwima umwanya akugira ngo wimike ibya satani ahumike ahubwe imika ibyiringiro by'uwiteka wumve ko ari kumwe nawe kandi igihe cyose muzahorana uwiteka igihe cyose azagushyigikira haba mu byago haba no mu makuba azagushyigikira Zaburi makumyabiri na gatanu umurongo wa kabiri kugeza kwa gatatu mana yanjye ni wowe niringira mana yanjye ni wowe niringira ne gukorwa n'isoni abanzi banjye be kunyishima hejuru siko bizaba mu bagutegereje nawe uzakorwa n'isoni Mana yanjye ni wowe niringiye yiringire nakuzigera ukorwa n'isoni abanzi bawe nago bazigera bakwishima hejuru kuko wiringiye uwiteka ni wiringira uwiteka abanzi bawe nibo bazakorwa n'isoni humura nakuzigera ukorwa n'isoni uwiteka igihe cyose ari kumwe nawe we mwemerere uyoborwe nawe mwemerere uyoborwe nawe nicyo uwiteka ashaka niko ashaka kutuyobora reka uyu mwaka watangiye reka imana ikugenderere reka imana igira ikirema muri uyu mwaka yizere yiringire ko ari ishoboye byose yiringire ko arizakugirira neza umurongo ngiye gusoreza Zaburi ya 12 umurongo wa gatandatu Imana igira iki kuremera muri uyu mwaka we cyo ngusabye gusa uyiringire kandi Imana igira iki kuremera muri uyu mwaka ibyo ubona bigukanga ibyo ubona biguteye ubwoba ibyo byose bikureho ahubwo ikugenderere hano Zaburi ya 12 umurongo wa gatandatu haravuga ngo kugwa kunyagwa k'umunyamubabaro kugwa gusutsa umutima k'umukene none aha ndahaguruka niko uwiteka avuga k'umunyamubabaro kugwa gusutsa umutima k'umukene none aha ndahagurutse niko uwiteka avuga none aho uwiteka ahaguruke aza kwambika imbaraga ibyo byose ubona biguteye ubwoba bize bikurweho maze ugume kwiringira kandi muri uru rugendo wihanganiremo ibi byose ubona kuko kurwana nurwana nabyo wowe ubwanago wabinesha ariko nufatanya n'uwiteka uzabinesha nta kizigera kigutera ubwoba muri kumwe nawe kuko igihe cyose ahora yiteguye kukurwanirira kandi inshuti yanjye waba arasubiye inyuma uwiteka ahora yiteguye kwakira kuko igihe cyose ahora yicaye ku ntebe y'imbabazi mwemerere nonaha mwemerere uce bugufi mu mutima wawe mwemerere umwinginge arakubabarira kandi nusubira inyuma agugumu gutera intambwe umusanga nawe igihe cyose yiteguye kukwakira turagushimye mana yacu turaguhimbaje tugushimiye ubwawe n'imbabazi zawe tugushimiye ineza n'urukundo rwawe uwiteka nyaguhora ku ngoma kuba tukiriho suko turi beza kuba tukiriho suko dukiranutse uko bukwiriye ahubwo ni kubw'urukundo rwa n'imbabazi zawe Uwiteka nyaguhora ku ngoma akanya nk'aka kuvuga ijambo ryawe umuntu wese uryumva reka mwami Imana ndere reka bari babuze ibyiringiro bagaruremo ibyiringiro kandi uwiteka nyaguhora ku ngoma reka uzanyumva babaye mwami Imana azaruhuka umutima reka uwiteka nyaguhora ku ngoma ujumva ijambo ryawe afite uburwayi reka azakire reka mwami Imana uzumva ijambo ryawe afite ibimurwanya uzamurwanirire kandi mwami Imana uzemera kwakira izina ryawe reka mwami Imana nawe uzamuyobore kandi mwami Imana uzahaze kwifuza kwiwe uwiteka nyaguhora ku ngoma gendo mwami Imana abera mwami buri gitaramo cyawe
abize izina ryawe bakizera n'ijambo ryawe. Ngawe iteka nyaguhora ku ngoma, haza kwifuza kwa buri muntu wariyo wese, kandi uwiteka nyaguhora ku ngoma. Twakubwira byinshi nk'abana b'abantu, ariko ibidukwiriye mwami urabizi, ubari ibyo uduha bitatuma twibagirwa izina ryawe cyangwa ngo bitume tujya kure yawe. Ahubwo mwami Imana, wowe uduha ibyo ubona bidukwiriye, byadukomeza muri uru rugendo. Nibyo ngusabye nizeye mu izina rya Yesu.